kurya ni imana ikwiye kujya hanyuze mu matora imana iri huyu munsi ni imana yagize feyiriri zigaragara kuko nimba ari imana koko ishobora byose izi byose ibera hose cyarimwe ivuga bikaba yategeka bigashoboka yagize feyiriri yirengagije byinshi yaretse abantu barapfa dore ibintu byinshi byayibayeho ariko kandi none nshobora kwemera ko imana ihari kuko ntayo nigize mbona nakemera icyo nabonye icyo ntabonye ntago najya kana cyangwa nyemeze gishobora kwagira icyo kidahari imana yishobora kuba ihari cyangwa ikabita nahari pay import ngewe ni nayo mpamvu uyu munsi nakubwiye ko projet mfite ndimo kwandika biri yitukura ubundi iyo mana ibyabaye byose ko byabaye ihari n'abayizera wenda mwebwe muyizera muyemera ibyabaye byose ko byabaye ihari kandi ngari omnipotent omnipresent omniscient kandi izi byose ko byose yari ibizi kukiyemeye ibintu bibi bibaho reba intambara ya mbere y'isi yose abantu yahitanye ya kabiri y'isi yose abo yahitanye iya gatatu y'isi yose abirimo guhitana genocide abo yahitanye ivangura ruwabo ryahitanye ibyo byose imana byagiye bibi birebera iyo mana ikwiye kweguruha akajya aho imana ishoboye Reka twizere ko mumeze neza cyane abari mu Rwanda hanze y'u Rwanda twizere ko mukomeye no buryo TV icyo cyacu ni cya kabiri ku mutumirwa wacu uyu munsi cyane ko twaganiriye mu gice cyacu cya mbere twagarutse kuri byinshi n'uyu munsi dufite byinshi turi bugarukeho ni Professor Osaga ni icyo cyacu cya kabiri n'ubundi twongeye tumugarukaho kugira ngo agire byinshi atubwira ku bijyanye n'ubuzima turimo muri iyi minsi kuko mumaze kumenyera ko ari umuyobozi wa banki y'ibitekerezo ku isi tugwaye ikaze ku Rye TV Professor murakoze kumpa ikaze namwe murakaza neza nanjye mbahaye ikaze abakwibuka mu cyo cya mbere cyangwa se abarebye icyo cya mbere ku buryo ya TV tuganira hari byinshi twagarutseho ariko hari ababonye n'ubundi icyo cyacu cya kabiri batabonye icya mbere mwabibwiye ya murakoze yewe nitwa Professor Berry Osaga ndayisenga ndi umuyobozi wa banki y'ibitekerezo ku rwego rw'isi ntuye mu karere ka Rusizi ariko kandi nanone aho niho hari umubiri wanjye naho njye nyawe ndi hirya no hino ku isi ahakorera banki yanjye nkuko nabwiye gukora muri universe ikorera mu kirere aho ngaho niho ndi njye wese nubwiye pampara cyanjye kiboneka mu karere ka Rusizi murakoze ubigarutseho ngo ntago ari wowe n'ubundi kubera iki ukunda kuvuga gutya ko atari wowe Osaga tubona nkunda kuvuga ko atari njyewe Osaga kuko Osaga nyawe ari muri Osaga Saganya ari muri Osaga nongere mbigarukeho inyuma icyo mubona na envelope ifunzemo Osaga ariko Osaga ni imitekerereze yanjye Osaga ni imigirire yanjye ikomoka kuri ya mitekerereze yanjye or imitekerereze nta gushobora kuyibona imitekerereze iba muri nyirayo ati Osaga nyawe ni Osaga uri muri envelope umuntu agashobora kubyumva Ah ntago bishobora kumvikana ko ari we wese kandi buryo kumva bisaba kuba double ufite ubushake bwo kumva iyo maze kugira ubushake bwo kumva nibindi biraza buriya utekereje ukavuga uti nkeneye kumva n'undi urumva ariko igihe wavuniye ibiti mu matwi ukumva udashaka kumva ukaguma kuri bya bindi bya ukaba umukonservateur ntacyo ushobora kumva kugira ngo wumve ibyo nkubwira biragusaba koroha mu mutwe wamara koroha mu mutwe ugafungura amaranga mutima yawe ukabasha kumva ibyo nkubwira Osaga rero arimo imbere muwo mubona ntabwo umubona ari Osaga Osaga ari imbere Osaga ni ya mitekerereze Osaga ni ya migirire kuko nababwiye yuko ushobora kwita umuntu ngo ni umuntu umurebeye inyuma nyamara ugasanga ari imbwa urebye imikorere yiwe abahanga bakavuga ngo dot jajya book by its cover ahubwo nimba ushaka kujyaginga book ureba content bivuze ngo turi kumwe na envelope irimo Osaga ibyo niko kuri reka rero tuganire na Osaga uri mu imbere muri iyi envelope turi kubona ya murakoze cyane rwose Osaga urimo imbere yiteguye kubabwira icyo mugendereye mugamije kandi akakibabwira akoresheje iyi envelope iri inyuma niramubera nka microphone igasohokamo ya amarangamutima yiwe ya mitekereze yiwe bya byiyumviro byiwe mukaza kuba mubibona a travers
ya bodi. Okay. Hanyuma Osaga nini umuyobozi wa banki y'ibitekerezo ku isi, banki byifashe gute mu bihe nk'ibi ngibi turimo byo kurwanya icyorezo cya COVID-19 hano mu Rwanda n'isi muri rusange? Ya murakoze cyane, igihe turimo cyabangamiye ibintu byinshi cyane, cyabangamiye ama activite economique, cyabangamiye ama activite sociale, cyabangamiye mu byukuri ibintu byose, ariko cyageze kuri banki ibitekerezo byo kiza ari kirimbuzi. Na cyane cyane ko nabwiye yuko banki ibitekerezo ni banke ikorera mu kirere, ni banke ikorera muri universe, nyamara ni coronavirus cya COVID-19 tuvuga, buri nayo yusuzumye neza ukareba nimba ari indwara ifata imyanya y'ubuhumekero ugasanga igize ikibazo, buriya nuko ifitanye iki ibifitanye relation n'imyandurire y'ikirere. Byumvikana yuko universe yanjye irimo yabanki yanjye niyo yabaye atake mbere, yatatswe mbere yuko ibindi byose byatakwa. Byumvikana yuko mu byukuri banki ntago irimo gufunksiona neza. Cyokoza mu minsi ishize nari natangije proje nshyashya yo kwandika igitabo cyitwa Bibiliya Itukura. Iyo Bibiliya Itukura kugeza n'uyu munsi niyo proje ndiho, ariko ntago irimo kugenda neza bitewe n'iki n'ibihe turimo. Nibyo, imikorere ya banki y'ibitekerezo n'izindi banki twageze tubona zigira ibibazo bitandukanye, bwa mu buryo bwa ekonomi, bwa mu buryo butandukanye banki uburyo zikora abantu benshi barabisobanukiwe, twageze tubona hari impinduka zabaye kubera icyorezo cya COVID-19. Mu bijyanye no gutekereza noneho muri banki y'ibitekerezo, impinduka nyine nubwo ari bigarutseho ku buryo buri positive cyangwa se negative impact zabaye nizi? Mu byukuri banki y'ibitekerezo yabaye affected cyane kurenza n'izindi banki zose, kubera yuko ubu uyu munsi guhera ku muntu umunyarwanda uri mu Rwanda kugeza ku munyamerika uri muri Amerika, ukambuka ukagera ku Murusiya uri mu Burusiya, impande enye zose z'isi igitekerezo cyitwa COVID-19. Urumva yuko abantu basigaye barangariye akantu kamwe gusa aho gutekereza muri sekiteri nyinshi zitandukanye, nk'uko nababwiye mu kiganiro ushize. Icyitwa COVID-19 cyatwaye abantu, iyo COVID-19 ngiye ndimo gufata uyu munsi nk'intambara ya gatatu y'isi yose. Urumva yuko banki yanjye nta kirimo kujyamo, harimo kujyamo icyitwa COVID, mu gihe ntekereza kandi nteganya yuko wakinjiramo n'ibindi bifitiye rubanda nyamwinshi akamaro. Mbere yuko tugaruka kuri cyo, numvise uvuga cyuko wowe wifata nk'intambara y'isi ya gatatu. Tuzi intambara y'isi ya mbere, tuzi intambara y'isi ya kabiri, uvuze ko ari intambara y'isi ya gatatu. Ku bitekerezo ku cyo uvuga ko abantu bahugiye kuri corona, si uko wenda ari uko yari yagakwiye kubitekerezwaho cyane n'ubundi? Ya okay, corona abantu bayihugiyeho cyane, atari ukuvuga yuko makana kitakabaye kubitekerezwaho cyane, ariko kandi nanone abantu bakwiye kuba bareba niba iyi corona turimo kuvuga uyu munsi atari intwari irimo kurwanishwa mu ntambara y'ubukungu. Kubera yuko abantu bamwe barimo barakora, abandi ntibarimo bakora, bigaragara ko abandi barimo gukora barimo baraproducinga angogo, baraproducinga umusaruro muremure cyane, hakaba hari n'abandi bari aho ngo batarimo gukora bagomba kuzaba abakonsomateri ba za product abandi barimo guproducinga. Mu by'ukuri iyi coronavirus tuyirebeho, twongere tuyigarukeho impamvu uvuga ko ari intwari ishobora kuba irimo kurwanishwa mu ntambara y'ubukungu. Iyo iza kuba ari indwara burwara, kandi koko ibivugwa ama statistique donne statistique zihari zikaba zishobora gusobanurwa neza, nta kuntu ushobora kunyumvisha ko Amerika irimo gupfusha abantu benshi kurenza abandi, kurenza u Rwanda. Ese Amerika niyo ifite abaganga baciriritse ku rwego rwo hasi ku buryo badashobora kuvura abantu bayo? Ese Amerika niyo ifite amafaranga make yakurikiza ashobora kubona finansomo yo kurwanya coronavirus? Aho ngaho twahareba tugasanga yuko harimo ikibazo, harimo ikibazo ku rwego rw'ubukungu, harimo ikibazo cyo ku rwego rw'iterabwoba ku rundi ruhande, ariko kandi nanone
ni impamvu yindi kwiye kubidupfukura maso tukagira ya made in Rwanda mu mitekerereze nkuko nabigarutse mu kiganiro twagiranye ubwashize tunatekereze kuri no coronavirus nk'abanyarwanda kurenza kwitekerezaho kubera ko tubibwiye na America kwiye ko tubibwiye n'abashinwa tubibwiye nabandi kuko ingiyi mbona nje nka hari intwarimo kwifashishwa mu ntambara y'ubukungu igamije ko abakize bakomeza gukira cyane abakene nabo bagakomeza gukena cyane bahugiye muri ibyo ngibyo tuvuga guma mu rugo okay ni byiza no buryo bwo kwirinda ariko kandi nanone turebe ngo impact zabyo tubalancing turebe positive impact na negative impact turebe icyo byica n'icyo biri byakagombye kuba biramura tubalancing dufata umwanzuro kuba ibihugu bitandukanye cyangwa se reka tuvuge isi muri rusange ihugiye kuri coronavirus hari ingaruka bifite nk'umuntu utekereza ya kuba isi yose ihugiye ku kitwa coronavirus bifite ingaruka nyinshi cyane zikomeye cyane ubukungu bw'ibihugu byinshi cyane bwamaje kuba paralize uretse bya bihugu bizi byo birimo cyane kuko uko biri kose iyo hari ikibazo haba hari nuzi impamvu ni virusi yakrewe muri laboratoire ntago ari virusi yahanutse mu ahantu hatazwe ngize yugwaho ngaho ni virusi yakrewe abayikrewe bazi n'uburyo barwanya ari nayo mpamvu vuga ko ari igikoresho ari intwarimo kurwanishwa mu ntambara y'ubukungu biragaragara yuko rero hamwe hari abarimo kunguka n'abarimo guhomba hari abari kunguka n'abarimo guhomba nubwo uwunguka nawe ariraga yigiza nkana ariko abarimo babyungukiramo ariko muri rusange coronavirus yimpactinze isi muri domene zose urwego rw'ubukungu rwasinye murabona abantu birwa mu rugo ntabarimo gukora abakora ni bakeya urwego rwa societe rwasinye nyuma abantu ntibakirimo kubana neza wahujya umwana yajyaga gusura ababyeyi bagahoberana bakagana bakagira gute ubu ngubu ni distance mugende urabona urwego rw'ubwenge n'ubumenyi rwasinye nyuma amashuri ntarimo gukora abana bari mu biruhuko urwego rw'umute kano narwo rwabaye affecte kubera iki abantu iyo badakora bajya mu bindi bitari byiza ibyo bindi bitari byiza birahungabanya umutekano ndetse ama statistics arimo kugaragaza yuko nabana bafatwa ku ngufu mu iki gihe bamaje kuba benshi kubera iki aho bakagombye kuba bari siho bari ndumva ibyo birasobanura ni ibintu bisa nk'ibigoye kumva wenda bisaba no gutekereza wa mugani nk'umuyobozi wa banki itekereza ahubwo umuntu ashobora guhita abaza yibaza ku giti cye mbere yuko tugaruka ku nk'uko wabivuze mu kanya ni ntambara isi ya gatatu korona isi ihanganye nayo ku mibanire n'abantu kuko mu mitekerereze buriya hari n'uburyo ushobora gutekereza uburyo icyo twita sosiyete ibirimo ibintu byinshi bitandukanye korona yangije iki mu mibanire n'abantu ya mu mibanire n'abantu coronavirus yangije byinshi yangije gusabana hagati y'abantu abantu basigaye bishishanya urabona umuntu umufitiye urugwiro wajya kumuhobera ahubwo akiruka nkati corona urumva icyo ni ikibazo gikomeye corona yangije imibanire y'abantu kubera yuko harimo hari developa n'ikintu cya gourmandisme cyangwa cy'ubusambo umuntu aho kugira ngo asangire na mugenzi utwo afite arimo kuvuga ati ntumuha hose ko nakagombye kurya ya nkasigaza n'utwejo n'intumwejo nzarya iki kubera ibi byaguma mu rugo corona yanganishije abantu bakagombye kuba bakundana kubera urabona hari urubyiruko ruri mu muhanda ahangaha rushinzwe kuha abantu amabwiriza arimo guha amabwiriza rimwe namwe ukamufata nk'umwanzi urajya ku isoko inkeragutabara za gusubiza inyuma uti aba naba umukuru urimo kumva ko imibanire n'abantu yajemo agatotsi kubera icyitwa coronavirus ahanini bishingiye ku kwishishanya no gutinyana aho buri wese avuga ngo runaka aranyica wo kumva ko runaka yagutabara ubwo kumva ko kwegerana nawe ubwabyo kumva ko kwegerana n'umuntu harimo kuba wajya muri risike z'urupfu ubwabyo urimo kumva ko imibanire y'abantu yajemo agatotsi ni imibanire yajemo agatotsi ariko ibyinshi bisa nk'ibikorwa mu kwirinda ariko bikaba bifite aho bihurire n'imibanire itari kugenda neza muri iki gihe ariko umuntu yakwibaza kuba abantu batekereza ko uburyo nk'ubwo kudasangira kudahoberana imwe twafata nk'umuco w'inyarwanda kuba umuntu yasubije mugenzi we nyuma ya corona wenda twizere ko ibintu bizongera bikagaruka cyangwa turabibona nk'ibintu bizaba amateka
Ya nyuma ya corona ibi bintu ntabwo bizaba amateka kuko na n'uyu munsi abantu kugira ngo bumve yuko batagomba kubikora byarabananiye kubera iki abantu batwaye na ya kamera ya kera ibyo babayemo igihe kirekire n'uyu munsi biracyabayoboye so nkabona ko nyuma ya coronavirus umuco wo gusabana uzakomeza wenda hazanyuramo igihe gitoya ariko nyuma y'icyo gihe umuco wo gusabana uzakomeza na cyane cyane kumwanya bazaba amaze mu gihe cyo kudasabana azaba ari muto cyane ugeranyije n'umwanya bamaze mu gihe cy'ubusabane mbere ya coronavirus nibyo hanyuma ni mu mibanire twatuvuye n'ubundi ugeze uvuga ko ubona ari nk'intambara ya gatatu tuyita inzoho cyane igihe turimo cyo kuyirwanya tugomba kubigarukaho cyane wenda tukanibutsa abantu kwambara agapfukamunwa mu gihe ugiye mu bantu benshi hatwe turi ntabwo turi mu ruhame ariko nituhava turakambara cyangwa se uraza kubahiriza andi mabwiriza arimo kwambara agapfukamunwa harimo gukaraba intoki kandi kenshi kandi ukoresheje isabune ndetse na alcohol yabugenewe harimo gushyiramo intera ya metero nako twe twayishyizemo harimo ibikorwa byinshi birimo kumvira amabwiriza yose ashyirwaho na leta kuguma mu rugo kugira ingendo ziri ngombwa ibyo byose nibyo tugomba kwitaho mu gihe nk'iki ko turi kurwana intambara y'isi ya gatatu nkurikije ibyo watubwiye ya ibyo byose turabikora nk'abantu barimo kurwana intambara ya gatatu y'isi yose coronavirus mu by'ukuri ntago nge ku ruhande rwanjye mbona yuko izamarwa nuko abantu bambaye agapfukamunwa nuko abantu bakarabye nuko abantu bahanye intera nuko abantu bagize gute uburyo bumwe bwo kwirinda ariko umutinya wo kurwanya coronavirus nk'intambara ya gatatu y'isi yose nuko abantu twakumva ko ari intambara y'isi yose hubwo tugatekereza tugahuriza imyumvire hamwe tugafata ingamba zimwe zigamije kuba twarwanya icyo cyorezo nimba ibyo ngibyo nk'ingamba twihayeza agapfukamunwa koga intoki n'ibindi arizo ngamba dufite nk'abanyarwanda dukwiye kuba tuzihuriraho n'isi yose kuko nimba ari intambara y'isi yose ni na ngombwa yuko tugira common understanding mu kintu cyitwa kuyirwanya hatajemo ibyo kuba mwe bikwega bashaka inyungu zabo urabona mu minsi ishize nka Amerika yari yatangiye guhangana na OMS ngire ngo wenda ni ibintu mwakurikiye mwarabimenye aho Amerika yo ishaka kugira ngo iprofitire mu iki kintu imenyekane nka super puissance kurenza iki kurenza ibindi bihugu nabyo byifata nk'ibikire nk'abashinwa n'abarusiya bisa nkaho bishaka kuba ryapfundo nanone ry'ikintu cyitwa communisme na capitalisme so nimbe dukeneye guhangana n'indwara n'isi intambara ya gatatu y'isi yose ni buri wese niyumve kare y'isi yose niturangiza tugire na common understanding mu kuyirwanya turwanire hamwe twumve ko twatewe n'umwanzi umwe kandi tugomba kurwanira hamwe dufatanye ingabo mu bitugu kuba ibihugu bikomeye twavuga ko bifite ijambo ugereranyije n'ibindi bihugu bitarabona umuti cyangwa se urukingo rwa coronavirus kugeza amagingo aya wenda hari aho byagiye bivugwa nko muri Afurika hari igihugu twumvise ko cyabonye umuti ariko ntabwo wemejwe nyine na OMS ko ari umuti ushobora kuvura ari umuti ushobora gukoreshwa n'ibihugu bitandukanye kuba utaboneka umuti ni uko udahari ya kuba umuti utaboneka ntago ari uko udahari ahubwo ni ubushake bwo kugaragaza ngire ngo mwumvishe yuko ubwabo abo mu bihugu bikize barimo za Amerika yo abashinwa n'abandi bagaragaje yuko indwara ngo izaba yabonewe urukingo mu gihe cy'amezi 18 nawe wakibaza nimba indwara barimo kuvuga bakanafigisa igingo urukingo ruzaba rwabonetse ni uko ubwabo bazi impamvu iyo ndwara ihari nicyo gihe batekereza ibyo bashaka kugeraho bizaba bimaje kugerwaho so ntago indwara ari uko yabuze umuti ntago ari uko yabuze urukingo ari ibyo ngibyo abize ubuganga bakagombye kuba bamburwa diplome bakazishwanyaguza ntago nibaza icyo waba warize abize za laboratwari ntago nibaza icyo waba warize urukingo rurahari umuti waboneka ahubwo ikibura ni ubushake bwo kuba bawugaragaza igihe cyose intego zabo z'uwakoze virusi zitari zabasha kuba zagira gute zagerwaho
kuba igihugu cy'Afrika cyaravumbuye umuti OMS kawanga itaniriwe inawutestinga ngo imenye ngo ni ibiki ibyo ni ibintu bisanzwe nabundi buhese umunyafrika akora ikintu ngo bakemere bakome mu mashyiba binage hejo ubu umuyobozi wacu Paul Kagame ibyo akora byose ni ibintu biri hejuru cyane ku rwego rurenze imitekerereze y'umuntu wari we wese ariko se byamamazwa nande nta ushoboye kubyamamaza kubera iki ni umunyafrika haracyarimo cyakintu cya compressed superiority na compressed inferiority cyo kumva ko abanyafrika ntacyo dushoboye cyo kumva ko Afrika ntacyo twageraho ni nayo mpamvu nshingiye ku bitekerezo bya nyakwa president Republika y'u Rwanda uko avuga ngo Afrika tugira ubumwe dukorere hamwe turebe ibyo twageraho nange ndashaka ko tugira made in Rwanda mu mitekere tukagira made in Africa umunyarwanda ukoze uburozi ibintu ashobora guha umuntu runaka gapfa wo ngo no kumufunga yiswe umurozi yiswe iki aho kugira ngo abo bantu bakwerwe cooperative iterwe inkunga na leta izamuke bituma ibyo twemportaga dukura hanze birimo imbunda ngereranyiriza umuntu wakoze imbunda tagati yo kwica uwakoze uburozi tagati yo kwica ku wakoze imbunda baramukomera amashyi nyamara umunyarwanda yeranje agakora intwaro yo kwirinda yitwa marozi aritwa igicibwa umuntu wakoze indege kagendera mu kirere ntakomerwa amashyi nyamara umunyarwanda w'igisaka wakoze agatebo kagendera mu kirere aritwa marozi yitwa igicibwa murabizi yuko no muri domaine ya religion iyo bagiye kugaragaza imana bagaragaza umuntu w'umuzungu bajya kugaragaza shitani bakagaragaza umuntu w'igikara nta kintu kiri made in Africa abazungu bashobora kwemera niyo mpamvu nkangura abanyafrika ngo nitubanze tubumwe nitubanze tubumwe tugire ko mana understanding ikibazo twifitiye niturangiza dushakisha iki igisubizo tutitaye ku myumvire y'abazungu na cyane cyane yuko ari naho indwara ikomoka ni nabo bazi impamvu ihari naho twebwe iyo tugomba gukora n'ubwiri n'ubwirinzi tutitaye ku byabo hanyuma unavuze ku bijyanye n'uko abantu bashushanya imana mu buryo ugarutseho Osaga Professor Osaga umuyobozi wa banki y'ibite umuyobozi wa banki y'ibitekerezo ku isi wemera imana ya imana ntago navuga ngo ndayemera cyangwa sinyemera ntago nshobora kuhakana ko imana itabaho kuko ibyo ntabonye byose suko bidahari ariko kandi none nshobora kwemera ko imana ihari kuko ntayo nigize mbona nakemera icyo nabonye icyo ntabonye ntago nagiye kana cyangwa nyemeze gishobora kwagira icya kidahari imana yishobora kuba ihari cyangwa ikabita nahari pay import njyewe ni nayo mpamvu uyu munsi nakubwiye ko projet mfite ndimo kwandika bibiliya itukura iyo bibiliya itukura ndimo nandika ni bibiliya igamije kugaragaza ukuri apana ibintu byo kuyobya abantu bibiliya nyinshi zihari zifite icyo zivuga ku mana ni bitabwo bitagatifu dufite yaba Koran cyangwa bibiliya ya ibyo bitabo bitagatifu mwita bitagatifu by'abakorwane cyangwa bibiliya okay ni bitabo biraho ngaho ariko njyewe ntabwo ibyo bitabo byo mbyemera rwose sinshobora kubyemera ubwo wifashisha imirongo ibirimo ya hari ubwo mfata imirongo ibirimo nkaba nayivugaho kubera yuko abantu mwe benshi mwatwawe nibyo ngibyo mba ngira ngo mbereke nshingiye ku byo mwe mwemera kurenza gushingira ku byo nge nemera kuko burya mu buzima busanzwe niyo ugira ngo ubuze umwana gukina biye ntaga igisubiza ari ukumukubita intoki ahabwe ikiri kizima ni ukugenda mu kazi kinana nyuma yaho ukaza kumwereka ingaruka mbi yo gukina bi nanjye ngira ngo nce mu bantu mu mitekerereze mibi nk'iyo ngiyo babaswe nayo biba byiza yuko mbafasha nkabyinjiramo nkaba kumwe nabo ariko bikaba intandaro yo kugira mbasohoremo mbinjize muri monde yo gutekereza ku buryo bwagutse mbereka yuko bizeye bitariho bizeye bidashoboka mu by'ukuri wenda dufate singiye ukritika ibitabo byanyu ariko nimbe igitabo cyanditsemo ngo ibaruwa Paul yandikiye Paul mutagatifu yandikiye abanyeroma twebwe nk'abanyarwanda iyo baruwa iraturebaho iki ko binabujwe gusoma ibaruwa itagenewe iyo turimo kuyisoma ahubwo ubwabwe tuba turimo gukora amakosa twagombye kujyanwa mu nkiko niyo mpamvu iyo bavuga bibiliya yera eske mu Rwanda dukeneye bibiliya yera ku mateka tuvuyemo cyadukeneye biriya itukura ihuye n'amateka duvuyemo kugira ngo n'umwana uzavuka n'uzamuvukaho bazibuke
maraso y'abatutsi yamenetse muri genocide yabakoreye mu mwaka w'1994 dukeneye bibiliya itukura bibiliya ishingiye ku mateka nyarwanda iyo bibiliya akaba ariyo dusoma tugerageza kugira ngo imyaka runaka nishira tuzayivemo tubone kwandika ibyera ariko si ibyera dufite mu Rwanda ni ibihe dukwiye kuba turi mu gushimangira uyu munsi ahubwo turi mu rugamba rwo kurwana duharanira ibyera tuva hatukura tujya hera ndumva ari iyo mpamvu ndimo mfite proje yo kwandika ibiri itukura igomba kuza ibikinyuranyo cya bibiliya yera na bibiliya ntagatifu kuko nta bitagatifu mbonyaha nta byera mbonyaha icyo mbona ni umutuku ikindi mu mutwe nibuka iteka na maraso y'inzira karengane z'abatutsi yamenetse ari nayo mpamvu numva ko bibiliya ikwiye kubitukura mu rwego rwo kuzirikana no gushimangira no guha agaciro abacu twabuze bizahurira he niyobokamana aho bizahura niyo bokamana ni ukwigisha urukundo ndumva iyo bokamana y'ukuri ni urukundo ariko se ninde hari ibitabo byari bihari abantu basomye akaba aribo bagenda bagafata imyanzu yo kwica ababo eske ibyo bitabo turacyakwiye kuba tukibisomana n'uyu munsi genocide yakorewe abatutsi yabaye bibiliya yeriraho ngaho abakoze amahano basomaga iyo bibiliya abakoze amahano basomaga iyo bibiliya ntagatifu abakoze ayo mahano basomaga iyo korowani bamwe na bamwe muri bo ntago ari bose ariko nimba ibyo byarabaye bikamara kurangira ntago uyu munsi dukwiye gukomeza ngo dushimangire ngo ibyeri bitagatifu dukwiye kugaragaza tugaha agaciro ba bantu bacu twabuze tukandika bibiliya yitwa bibiliya itukura kugira ngo n'umwana uzavuka nibamubaza ngo kubera iki usoma bibiliya kubera iki bibiliya yawe yitwa bibiliya itukura azamenye inkomoko y'ibyo bintu anarushaho kwirinda icyo ari cyo cyose cyadusubiza muri genocide icyo ari cyo cyose cyadusubiza mu icuraburindi icyo ari cyo cyose cyadusubiza ku rwangano ruri ku rwego rwo hejuru rwo kugeza aho umuntu yica undi amuziza ubwoko bwiwe butanari kuko twese turi abanyarwanda twese turi abanyarwanda ikindi duhuye twese turi abantu ikindi duhuriye kwezi turi abantu so ntabwo yari ari ngombwa ko abantu usanga batakaza umwanya ngo Ruka yaravuze ngo ivanjiri ya Ruka ngo Ruka yavuze Ruka yabivuze kuko yari umuntu yari afite umunwa nawe urawufite nawe wavuga ibyawe kubera icyo ushimangira ibya Ruka rukutazi ngo Imana ngo Yesu Kristo ngo umwana w'Imana ngo yabambwe ku musaraba eske gufata umwanya muremure dusenga Yesu Kristo ngo yabambwe ku musaraba kubwo ibyaha bya kubera icyo tutavuga Fred Gisarwigemo wa firi y'abanyarwanda mu rugamba rwo kubohora igihugu kubera icyo tutavuga ba bunyenyezi n'abandi n'izindi ntwari nyinshi cyane zemeye gutanga amaraso yazo kugira ngo tube uyu munsi tunezerewe uyu munsi tube turi mu byishimo nubwo tubangamiye uyu munsi na coronavirus ariko kamemo hari hanyuzemo agahenge hari agahenge dukomora kwayo maraso y'intwari zitangiye u Rwanda zikayamena urumva yari abantu barimo kusenga umunyanazareti umunyahehe kandi hari abanyarwanda mbona ubwabyo atari uguha agaciro iby'iwacu aho ni mu Rwanda uvuze ngo muri bibiliya ya bibiliya itukura ya Professor Rosaga izaba irimo uko twumva mu Matayo abo baruka wenda ubwo ni muri bibiliya tuzabonamo ba Fred Gisarwigema bagize ubutwari mu Rwanda mu guhagarika genocide yakorewe abatutsi tuzabonamo ba Nelson Mandela barwanyije ivangura ruhu tuzabonamo bano bavandimwe bano bapasiteri n'umupasiteri w'umunyamerika ninde uyo muri Amerika Luther King tuzabonamo ba Luther King nabo bagerageje kurwanya cyangwa se gushyigikira kw'abanyafurika cyangwa se abirabura muri rusange ndetse n'abazungu bakuru rwego rumwe abo nizo ntwaro zagarukaho mu by'ukuri tukwiye kwa update iyo ibyo dukora byose tujye twa updatinga buri kimwe intwari zikwiye kugarukwaho ni nk'izo ngizo n'abantu bavuze ibintu n'abantu bakoze ibintu byagiriye rubanda nyamwinshi iki akamaro ntago uyu munsi dukwiye kuba tugishimangira ngo bimere gutya iyo bibiliya yanditswe mu myaka 1600 imyaka ingahe ingoma zirahinduka ibintu bigahinduka bibiliya nayikwiye kubihinduka ikaba podeti gahuzwa n'igihe tugezemo yewe niyo mana yagiyeho icyo gihe
nayo ikwiye kuba following a principle ya demokarasi ubundi iyo mana ibyabaye byose ko byabaye ihari n'abayizera wenda mwebwe muyizera muyemera ibyabaye byose ko byabaye ihari kandi ngari omnipotent omnipresent omniscient kandi izi byose ko byose yari ibizi ku cyemeye ibintu bibi bibaho reba intambara ya mbere y'isi yose abantu yahitanye ya kabiri y'isi yose abo yahitanye iya gatatu y'isi yose abirimo guhitana genocide abo yahitanye ivangura rwabo ryahitanye ibyo byose imana byagiye bibi birebera iyo mana ikwiye kwegura hakajyaho imana ishoboye mbona hakwiye kwa matora tugatora indi mana tugatora imana ishoboye ya ni imana ikwiye kujyaho hanyuze mu matora imana iriho uyu munsi ni imana yagize feyiri zigaragara kuko nimba ari imana koko ishobora byose izi byose ibera hose cyarimwe ivuga bikaba yategeka bigashoboka yagize feyiri yirengagije byinshi yaretse abantu barapfa dore ibintu byinshi byayibayeho byayinaniye imana mbere na mbere yananiye guca akarengane ni gute habaho abakene n'abakire ni gute udasaba imana kubaho yarengeka kubeshaho kandi ikakubeshaho mu mibabaro icyo ni ikintu kibi cyane ikwiye kuba izirikavaho akajyaho imana ishoboye ntihaga imana ikwiye kuba ishyiraho abakire n'abakene ntihaga imana ikwiye kuba nimba ikunda abantu kimwe yakagombye kuyibafasha ibafata mu buryo bumwe ntago imana ikwiye kuba yararebeye izo ntambara zose maze kukubwira ziba ntago imana ikwiye kuba irebera abantu barwara abantu bagapfa bakandagara abana mu muhanda mayibobo ntago ibyo byose imana ikwiye kubirebe dukwiye imana izaza ikaba yamana iri demokratike yamana buri wese yibonamo yamana ireba buri wese nk'umuntu iyo mana rero izava mu matora abantu tuve mu myumvire ya kera tureke kuyoborwa n'imana tutazi iyo yavuye tureke kuyoborwa n'imana tutazi uwayidushyiriyeho nimbe hari n'abayishyizeho bayishyizeho barapfuye bararangiye generasiyo yacu dukwiye gutora imana imana ishoboye imana ishobotse imana buri wese ashobora kwibonamo kandi koko ikumva buri wese kandi igakora buri wese nk'ikibikwiye kumukorera nyuma y'intambara y'isi ya mbere nyuma y'intambara y'isi ya kabiri nyuma ya jenoside zabaye zirimo na jenoside yakorewe abatutsi mu rwanda mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane nyuma y'intambara w'isi ya gatatu ariyo ya korona nyuma yayo urabona hakwiye amatora yo gutora imana kuko yarananiwe ya none se nimbe buri munsi twesitima abantu reba amerika buri munsi ngo yapfushe ibihumbi bingahe ubutaliyane abadage abanyarwanda bamaze gupfa ni babiri abandura ni benshi iyo mana iri hehe iri hehe nta kimaze so nyuma y'ino korona vayirasi dukwiye gushyira impungenge tugahurira hamwe twatora twifashishije social media twatora twifashishije iki ariko tugatora imana duhuza n'igihe na cyane cyane yuko iyi ngiyi iriho yagiyeho mbere y'ikoranabuhanga yagiyeho za mikorofone zitari zabaho yagiyeho za kamera zitari zabaho yagiyeho tekinoloji itari yakamamara siyansi itari yatera imbere imana ikwiye kubi dushyiraho indi mana ishobora kwiyadabuta kuri situwasiyo zabayeho ku mpinduka zose zabayeho kuko iyi ngiyi bimaze kuyicanga biragaragara yuko itabishoboye kwiyadabuta ntabwo ibishoboye nihajyeho imana ishoboye kandi ishobotse ivuye muri twe twishyiriyeho binyuze mu matora kuko mu rwanda no ku isi yose muri rusange ugaragaje ubushobozi bukeya ku byo akora aregura akeguzwa agasezera iyi mana ni iki gisigaye ngo igaragaze wikinete ni iki gisigaye ngo mwese mubone yuko byayinaniye ibyo yagomba gukora byayinaniye muri kote yo kunanirwa gusa ntiharebye byakozwe byiza ntawe tuvuge ko mu gihe kishize se imana ntabwo tuzi ko yakoze ibitangaza abantu barapfaga bakazuka ibyo ni amateka tudafitiye gihamya uretse kubyumva gutyo kuri ba bandi banditse mu bitabo byabo bari bafitiye impamvu barimo kubyandika impamvu z'iterambere ryabo ritari iterambere rya bose nunasoma neza uzasanga hari ahanditse ngo nibagukubita urushyi umusaya iburyo uzatega n'uw'ibumoso bakubitemo biriya bifite icyo biba bisobanuye ariko ikikuru ukwiye kuba umenya cy'ibi bitabo mugenderaho ni uko ari ibitabo byifashishijwe mu kugira ngo ubukoroni bushoboke ni ukugira ngo ubukoroni bushoboke kubera yuko mbere yo gutekereza ku cyitwa ubukoroni habayeho inama yitwa African Conference yabaye mu gihumbi magana inani na mirongo inani na kane ishyira na gatanu nibwo banzuraga yuko bagomba kwigabanya ibihugu bya afurika mu kwanzura yuko bagomba kwigabanya ibihugu bya afurika hatangiye kuzamo imbogamizi yo kwibaza ngo tuzigabanye
bihugu bya Afrika gute barabyigabanyije aho ngaho ariko kubyinjiramo bitangira kuba ikibazo ni gute turinjira ahantu kubera iki mbere yo gutekereza ubukoloni babanje gutekereza bitwa explorers explorers ni abantu bagendaga baza bareba uko ibihugu bimeze uko biteye imyumvire y'abantu iki gutyo nyuma yuko abe explorers bahavuye basanze hari amasosiyete amwe namwe akomeye kuyinjiramo bitapfa koroha baragenda bohereza abamisioneri missionaries missionaries nibo bari abazanye ibyo bitabo by'Imana mugenderaho mwemera ibyo bivuga Imana za Korani za Bibiliya byari bigamije iki byari bigamije kuza guca intege babanda be explorers bagaragaje nk'abantu bafite ubumwe abantu bubakiye hamwe abantu bakomeye ya mico ikomeye bashatse kwisenya bagendeye ku kintu kitwa iki Imana ku kintu kitwa ivanjiri ku kintu kitwa ibyo bya Korowani nicyo imyizerere yes imyizerere nicyo kintu baje babisenyesha baza bavata umuntu nawo kubiturushya umusaya iburyo uzatege nuwa handi bakubitemo kubera icyabe explorers rero bamaje gutanga raporo bati muri Afrika harimo ibisore by'inkorokoro nugenda ugashaka kuzana amategeko y'ibizagu kubita baza kutwica mu twati niba ukubitanga uzatega hanga bati hahirwa bakene kuko ingoma y'ijuru ari yabo kuyo nibaza bakaba arimo gusahura ibyacu tuzakoma amashyi tuvuye ngo buriya n'ijuru turimo gukora turaribonye n'abanyafurika gusa uko abandi bafite uko batekereza niyo wabona abazungu barimo barasenga bafite ibyabo abazungu warajya kubona ukabona turasenga duhumirije uyu munsi umuzungu nimba araho ngaho abantu barimo gusenga bahumirije ngo bategereje uwite kuwite umuzungu arimo gufotora akoye reza mu miryango ikomeye agaragaza yuko ari impumyi ziraho ngaho afasha ibyo byose baba bafite inyungu baba bafite impamvu arimo kubikora so reka tuzabigarukeho mu cyacu cya gatatu yeah icyo cyacu cya gatatu ariko nzo buryo TV tuzakigirira kuri banke y'ibitekerezo tuzagera hameze neza kuri banke y'ibitekerezo hameze neza nta kibazo uretse ku ngudu ni ya banke y'ibitekerezo iri mu kirere banke y'ibitekerezo muri universe icyumba cyo gutekerezamo nababwiye uko mfite gahunda yo kubyubaka hirya no mu gihugu ariko uyu munsi kiri mu murenge wa Nzaho mu karere ka Rusizi hameze neza mbere ya guma mu rugo narindiyo nabonye bya bimeze neza nabona ndi mu kwera yo project yange yabiri itukura ariko bimeze neza kandi bishuye byinshi rwose ibintu by'uburyohe biracyahari by'uburyohe biracyahari ni ku buryo TV ni gice cyacu cyakabiri cyambere ni butahara kibonye kora subscribe kuri iyi channel yacu n'uburyohe TV uyu bamwita Professor Osaga ni umuyobozi wa banke y'ibitekerezo kwisi reka tugushimire mu cyo cya gatatu nizere ko nubundi tuzakubona nkuko uyu munsi tuhuyuza ufitana ruvuye nago wanze gutangwa ibintu by'uburyohe ku buryohe ya nari mfite aho nari mvuye gushaka umuntu umwe hari umuntu nari nyeneye igitekerezo kimwe nababwiye uko nexchanging ibitekerezo ntago nanabashe kumubona ariko kubwa amahirwe mpuye namwe uko biri kose hari ibitekerezo mbakuye kandi yange hari byo mbahaye ndumva ubuzima bugiye gukomeza kandi bukamera neza ariko kandi ndongera gushikariza abanyarwanda isi yose muri rusange ko twatewe intambara ihari ni intambara itari y'amasasu ni intambara umuntu adahanganye n'undi muntu ahubwo ni intambara duhanganye n'indwara twishyiramwe twirwanye twumvira amabwiriza duhabwa n'abatuyobora tuweza amabwiriza duhabwa n'abatuyobora no kwambara agapfukamunwa neza ukareba ko gapfutse umunwa ndetse n'amazuru ukirinda ingendo zitari ngombwa abari muri gahunda guma mu rugo mukahaguma birumvikana ndetse by'umwihariko wajya ahantu hateraniye abantu benshi ukibuka intera hagati y'uwo uri imbere cyangwa se ukuri imbere cyangwa uwo mwegeranye ukibuka nyine gushyiramo metero cyangwa se gushyiramo intera ikindi kandi wirinde nyaboneka ukoreshe isabune yabugenewe ndetse na alcohol byabugenewe mu gihe ukoresha amazi meza ukaraba intoki kenshi gashoboka turabashimiye mukore subscribe no Uburyohe TV bye bye.